Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi w'isengesho rero tugiye gusenga twifashishije Zaburi 138 mudukubona 137. Gushimira Uhoraho ibyiza atugirira. Muvandimwe wanjye nkunda, rero izaburi uyu munsi tugiye kwigira ingobyi duhetsemo abantu bose. Birumvikana twebwe nk'abagenzi bagana mu ijuru, iyo dusenga dusabira abantu bose, ariko kandi uyu munsi turafata umwanya w'umwihariko wo gushimira Uhoraho uburyo yagiye adutabara. Yarantabaye, yaragutabaye, ibyo yadukoreye birahambaye. Uyu munsi tumuzanire amashimwe yacu, buri wese aze yikoreye akebo ke cyangwa agaseke ke amushyire rero amushimira ibyiza yamukoreye. Nanjye ndamushimira ibyiza yankoreye, nubwo njya mbitangamo ubuhamya ku wa mbere, ariko kandi n'ubundi ndacyashima. Umutima wanjye urashima ibyo yankoreye, aragahora asingizwa ubu n'iteka ryose, amina. Muvandimwe, ndi umumararungu Marie Louise. Uhoraho, ndakogeza n'umutima wanjye wose, ndakuririmbira imbere y'abijuru bose. Fukamye nerekeye ingoro yawe ntagatifu, maze nkogeza izina ryawe. Kubera impuhwe zawe n'ubudahemuka bwawe, kuko warangije amasezerano yawe, bigatuma ubwamamare bwawe burushaho kugaragara. Muvandimwe mwiza, tura Yezu ishimwe ryawe ry'ukuntu yagutabaye, yakurengeye igihe bihe byari bikomeye.
munsi nagutakiye waranyumvise maze urampumuriza unyongerera imbaraga. Uhoraho, abami bo ku isi bose bazagusingiza kuko bumvise amasezerano wivugiye. Bazarata inzira y'Uhoraho bavuga bati koko ikuzo ry'Uhoraho ntirigira urugero. Nubwo Uhoraho akomeye bwose ntabura kwita ku baciye bugufi n'abirasi akabamenyera kure. Uhoraho uragasingizwa iteka. Naho naba mu makuba y'urudubi urangoboka ukambeshaho ukubitagura abanzi banjye maze indyo yawe igatuma mbatsinda. Uhoraho azankorera byose. Uhoraho, impuhwe zawe zihoraho ubuziraherezo. Ntuzatererane uwo waremesheje ibiganza byawe. Amina. Turagushimiye nyagasani Imana yacu, turagushimiye urukundo dukunda, tugushimiye ubuntu bwawe, imbaraga zawe, tugushimiye uburyo wadushyize mu mugambi wawe ukatugira abagenerwa murage w'ingoma y'ijuru. Tuje twese twikoreye amaturo tuyakuzaniye, tuje tufite amaturo y'amashimwe kubera ibyiza wadukoreye. Ni byinshi Mana, kubirondora biratuvuna, biratugoye kuko ubwabyo biruzuye, maze kubirondora tukabyibagirwa bimwe, ibindi tukabyambura agaciro bifite, ibindi tukabizana mu biherezwamo amaturo bidasa neza kubera ko tuba dufite imitima mibi. Yesu,
uko wabikoze kose turabyemera kandi turabishima byo wakoze byose turabyemera kandi turabishima icyubahiro ni cyawe ubuntu n'ubwawe gupfukamirwa n'ukwawe n'ukuri biremwa byose bijye kumave bigupfukamira haleluya Yesu mwiza warakoze cyane waraturengeye waradutabaye waraturwaniriye intambara zinyuranye n'ukuri warakoze cyane uburyo bw'umwihariko mwami wanjye nongeye kugushima ukuntu wanyujije mu bigeragezo bikomeye ukuntu wancishije mu mazi abira ariko simbone ko ayo mazi abira nkazajya mbibona naramaze kuyatambukaho uruwo gushimwa uruwo kubaha uruwo kuratwa mwami wanjye rero ndasabira abantu bose bataramenya aho bakwiriye kuruhukira ba abantu bashakisha ibisubizo mu isi abo ngabo ndabasengeye kugira ngo mana ubahe kubona ko ari wowe mana ubahe gusobanukirwa n'uko ari wowe ubatabara ubahe kubona ko ari wowe ubarengera muri byose maze weye kwehoka inyuma y'imana z'inyamahanga nyagasani Yezu urugamba rukomeye wararurwanye kandi waratsinze hari igihe byari bikomeye rwose ugera naho uvuga ngo dawe icyatumye untererana n'iki nyamara ntiwarekuye ntabwo wigeze urambika hasi ngo uvuge ngo ibisigaye n'akazi kabyo wakomeje kuturwana ukomeza kuturwanirira intambara ziba ndende ari kuratsinda haleluya ushimwe ushimwe Yezu ushimwe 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 uhabwe ikuzo n'icyubahiro Yesu uri umwami w'abami uri umwami w'abantu bose uri nyiri ingoma zose z'isi kandi ingoma yawe ntabwo izagira iherezo ndagushimiye kubw'urukundo rwawe ndagushimiye kubw'imbaraga zawe ndagushimiye kubw'ubuntu bwawe singizwa nyagasani Yesu twese abagenzi bagana mu ijuru dufite amashimwe twese turayafite nyagasani Yesu harimo amashimwe avanze n'imibabaro harimo amashimwe yitamuriye rwose nk'amashimwe yose yakire nyagasani Yesu tuyaguhereje dufite umutima uciye bugufi kandi ku buryo bw'umwihariko njyewe ndagushimira ko wumvise amagambo y'umunwa wanjye umunsi nagutakiraga waranyumvise maze wongera imbaraga muri roho yanjye nzakuririmbira mu maso y'abamarayika nzakuririmba iteka n'iteka kandi nizeye kuzabana nawe mu ijuru Yezu nkazakuririmbira nkureba ungirira ubuntu kubw'urukundo rwawe kubw'imbabazi zawe uzampa ijuru ku bushake bwawe ko kuriharanira byo biragoye ijambo ryawe ritubwira ko abibyihare aribo bazarikukana nareba ukuntu ngenda muri iyi si nikunda nirebaho mwami wanjye ntibagirwa ubwo nibanze imbere avugana uretse kubw'impuhwe z'Imana naho ubundi iri juru ryo riragoye kurironga Yesu uraduhe kuza imbere yawe duciye bugufi tutareza gatuza ahubwo tujye duca bugufi tureke utubera Imana natwe tukubera abana komeza usingizwe komeza uhabwe ikuzo n'icyubahiro komeza uratwe na bose kuko n'abatakuzi ari wowe ubabeshejeho singizwa kuko ibyo ukora byose ubikora kubera urukundo singizwa kubw'impuhwe zawe z'igisagirane singizwa Yesu mwiza
tukuzaniye amaturo tunasabira abavandimwe bacu barwaye abafite indwara zidakira abihebye abari mu buhunzi Yesu reka tuguhereze amaturo yacu tutibagiwe ko harimo n'abari kurira ayo marira yabo nahinduke ituro maze bagushimire kubw'amarira uko no mu marira ujye utwereke ikuzo ryawe ndabizi ko nta kintu na kimwe ukora ugamije kutubabaza byose ubikorera urukundo abababaye rero abarwayi abihebye abacitse intege abashonje bose bagoboke mwami iyo mbigusabye nishimye kandi nizeye kuko nzi neza ko ubishoboye urakoze kumva gusenga ikuzo n'icyubahiro n'ibyawe uri imana yacu uri umubyenga uri umutegetsi uri umubyeyi uragaho rusingizwe ubona iteka ryose amena usingizwe yezu uririmbwe na bose n'abatakuzi babeshwaho nawe ni wowe mugenga wanjye Yesu wanene y'ubuzima nzakusingiza vandimwe mugenzi ugana mu ijuru amashimwe ufite uyahereze nyagasane nta nari musize ndetse n'imibabaro yawe ntutinye kuyimuha kuko no mu mibabaro ajya dukiza ajya tuzanira amashimwe mu mibabaro ngewe yanyirije mu mibabaro icyatumye duhura uyu munsi nkaba narateye intambwe igera kuri wowe aho waba uri hose mu mahanga ngewe sishidikanya kuvuga yuko cyavuye mu mibabaro koko iyo nza gucuruza nka nkunguka nk'uko nabitekerezaga nari kuba naratwawe n'isi nari kuhugira muri bya bindi by'isi nkibagirwa yuko nyagasani Yezu ari we mugenga wa byose nyamara yemeye kumpombya aho kumpomba nanjye rero ndamushima cyane kandi nzakomeza musingize ntabwo njya ngira ipfunwe n'isoni ryo kuvuga uko awe yancishije kuko hari ku rugamba ariko niwe warurwanye kandi niwe warutsinze birumvikana yakoresheje ingabo ze kandi ingabo ze ni abantu kuko hari abantu b'umutima muzima yampaye abo rero nibo yakoresheje nk'ingabo ze kandi yarantabaye ntabwo ninya kuvuga aho naciye kandi sininya kuvuga uwo nabonye kuko namubonye ari muzima kandi antabara nawe muvandimwe rero nugira amashimwe aciye mu mibabaro ntuzagira isoni zo kuyatanga kuko nyagasani Imana yararebye aravuga ati iri shimwe ryawe niyi ambaraje kado niyo mbishyizemo yakira uko mbikoze kandi humuruzishima
muvandimwe rero ushime Yesu ibyagukoreye ni byinshi hanyuma byose rero ubimushimire kandi ugiye wibuka no gusabira babandi badafite umutima wo gushimira kubera imibabaro barimo reka rero dushime kandi tubasabira Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igarurireho z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina bikira mariya utarasama mu cyaha urajya udusabira twese abaguhungiyeho mwamikazi wa kibeho udusabire ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina.